bose baguteshe umwanya kubiti kononko kubiti kononko kononko baby kubiti kononko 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 hey kubiti kononko baby kononko hey kubiti kononko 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 be kubiti kononko utwo dusore tukubarira ngo rekana nanje umpereze umugongo ngo ivyanje ntibiconze ku murongo abona abakuruguru igicuma bakwirukira nizo ngidi n'amaguru niyo mpamvu aho uciye bafye neza imiseru bagakoma induru bagahebebeza nk'isuguru guru guru abo bakuruguru guru guru bakurabira amaguru guru guru oya surukurukuru bakubonye barafura amaso nk'ababonye ijuru ucuhera ku murongo ngo ukubiti kanongo ngo kuko iyo ni intango ngo bashaka kunyibira ibungo baby kubiti kanongo Konongo, baby, kubiti konongo, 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 hey, kubiti konongo, baby, konongo, hey, kubiti konongo, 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 konongo. Utabona ba Elia, abita batumwa ba Mesia, ngo mpebasisoma Bibiliya, tukubiti konongo mu misaya. Yeregura barinzi bamfitisha buku ko ababenzi none ko nabatanzi birabasha n'ikizima wankunzi erega barazeze taka taka tubereke ko dijeje taka taka tani bareshe makurata iwabo no bagikonongo nkace ndabafita baby kubiti konongo hey konongo baby kubiti konongo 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 hey kubiti konongo Baby, konongo, hey, kubiti konongo, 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 hey, kubiti konongo, konongo. Itamamba, el pistola.